Iwacu TV ni umunyamakuru w'ingenzi yaranze icyumweru cyo kwakira intore mu zindi muri IPRC Kigali. Ni amakuru mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Ani Sabine Mukunzi. Reka amakuru yacu tuyahere nyuma y'icyumweru kimwe muri IPRC Kigali hakiriwe intore zije kwiga muri day program cyangwa se gahunda y'amanywa. Kuri uyu wa mbere tariki ya 5 kwakira 2018 nibwo hatangizwaga icyumweru cyo kwakira intore mu zindi zije kwiga muri gahunda y'ijoro evening program. Nyuma yo kwakira izi intore habaye igikorwa cyo gushyiriza intore mu masibo azadufasha mu bikorwa bitandukanye nk'imikoro ngiro itandukanye n'ibindi. Ni amasibo yakozwe hagendewe ku madepartemen intore zije kwigamo. Abanyeshuri bashya baje kwiga muri gahunda y'ijoro evening program baganijwe amategeko y'ikigo azabafasha mu masomo yabo ya buri munsi. Sebananite Honeste yarahatubereye. Umuyobozi ushinzwe imibereho myiza y'abanyeshuri Bwana Kajuga Thomas mu kiganiro yagiranye n'abanyeshuri basobanura amwe mu mategeko agenga ikigo cyane cyane yerekeranye n'amasomo gukora icyo gikorwa cy'ibanze kiba cyabazanye. Muze kwiga rero nzo kubaha amasomo. Araho mwigira arabatanga amasomo ari ibikoresho byo kwigisha ibyo byumvise kubyubaha kandi bagaragaza. Umunyeshuri rero ari wese washobora kuboyikotinga, washobora guhungabanya imyigire cyangwa agahungabanya klasi cyangwa akabuza abandi kwiga. Amategeko agenga abanyeshuri akubiyemo gusigasira ibikoresho byifashishwa mu myigire yabo, kubahiriza igihe, kwirinda amakimbirane ndetse n'ayandi. Aba banyeshuri bashya kandi bakoze umukoro ngiro wo gutemberezwa ikigo ndetse berekwa bimwe mu bikoresho byifashishwa mu masomo yabo, amasomo bazatangira mu cyumweru kiri imbere. Inkuru irambuye na Theoneste Sebanane. Nk'uko bisanzwe ku banyeshuri bashya baba baje kwiga, batemberezwa ikigo mu rwego rwo kubamara amatsiko ku bigendanye no kumenya bimwe mu bikoresho baba bazifashisha bari mu masomo yabo. Aba banyeshuri batemberejwe mu duce dutandukanye turimo studio hamwe mu hifashishwa n'abanyeshuri biga mu gashami ka Digital Media Production, aho bigiramo ibijyanye no gutunganya amajwi ndetse n'amashusho. Bakomereje mu bindi bice bitandukanye, aho beretswe bimwe mu bikoresho byifashishwa mu yandi masomo atandukanye nko mu bubaji, ubukanishi, amashanyarazi, ubwubatsi ndetse n'ibindi. Ibi byose bikorwa mu rwego rwo kumara amatsiko abanyeshuri ndetse no kubatera umuhate ku masomo baje kwiga atandukanye baba bazifashishamo ibikoresho. Dukomeje n'andi makuru. Ku munsi wa 3 w'icyumweru cyo kwakira intore mu zindi, abatozwa bagiranye ikiganiro na Deputy Principal of Academics and Training wa IPRC Kigali, abibutsa bimwe mu bintu by'ingenzi bigomba kubaranga ndetse anagaruka ku mategeko y'ikigo. Mu kiganiro cyihariye Deputy Principal of Academics and Trainings wa IPRC Kigali Bwana Benimana Jean-Claude yagiranye n'abatozwa kibanze ku mategeko y'ikigo, aho yabwiza intore ko imibereho y'abanyeshuri biga mu mashuri yisumbuye barangije itandukanye n'iyabiga muri kaminuza, bityo bakwiye kwitwararika. Muri kaminuza ntabwo ari ngombwa tubigenza. Muri kaminuza muri bakuru, wamara kuze, wamara renze icyo gihe cyo kubuza ijisho. Muri kaminuza tugira amategeko. Ayo mategeko ariyo akubwira ngo ukora gutya ntukore uko nguko. Usibye ikiganiro, abatozwa bahawe umwanya wo kubaza ibibazo nko kuba hari abahawe fakirite batasabye n'ibindi. Kuri iki kibazo Deputy Principal of Academics and Trainings wa IPRC Kigali yabamaze impungenge ndetse anagaruka ku kibazo cya registration, aho yabijeje ko bagifite amahirwe yo kwiyandikisha. Registration ubu yakunda ndi gukunda neza kuri website ya IPRC Kigali, ahubwo ugasabwa kongera kurejisitaringa ibyo bitanga wasubishyuye byari bya application. Ubwo ejo mu gitondo bagusaba kuza tukareba ikibazo waba ufite cyo kutarejisitaringa tukagikemura, kuko registration is still open kugeza ubu ngubu. Sibyo ngo ufite ikibazo wese atabashije kubikora online kuko bikorwa turamufasha. Biteganyijwe ko aba batozwa bazahabwa ibiganiro bitandukanye nk'uko byagenze kuri bagenzi babo bamaze icyumweru bakiriwe mu zindi ntore. Meteo Mentor ni imwe muri gahunda zaranze icyumweru cyo kwakira intore mu zindi. Ni gahunda ihuza abarimu ndetse n'abanyeshuri hagamijwe kubasobanurira byinshi ku masomo baje kwiga. Sebananite Honeste ku nkuru irambuye. Meteo Mentor ni igikorwa abanyeshuri bahuriramo n'abarimu babo bakabasobanurira mu ncamake amwe mu masomo baba baje kwiga hagendewe ku mashami ibyo baba baje kwiga bitandukanye.
aha bahawe inama zitandukanye n'abarimu babo z'uburyo bagomba kwitwara kugira ngo babashe gutsinda amasomo yabo neza, harimo gufatanya ndetse no gukorera hamwe. Theoneste Sebanani, Iwa TV, IPRC Kigali. Mu yandi makuru, umuyobozi wa IPRC Kigali yagejeje ikiganiro ku batozwa ni ku munsi wa kane w'icyumweru cyo kwakira intore mu zindi, ndetse anaboneraho umwanya wo kubakira mu zindi ntore by'umwihariko. Anselmo Kushaka, inkuru ku buryo burambuye. Muri Ndabiti Eugene, umuyobozi wa IPRC Kigali ni umwe mu bagejeje ikiganiro ku batozwa, aho yagarutse ku kamaro k'iki cyumweru cyo kwakira izi ntore nka kimwe mu gikorwa cyo kubereka ko turi umwe, ndetse abibutsa ko basanze izindi ntore aho bagiye. Kuba rero iki gikorwa tuba twagira umwanya w'icyumweru mbere yuko mutangira rwose no kugira ngo dutangire neza, nabifata nko kuvuga ngo ugiye kubaka inzu ariko ntabwo witondeye kubaka foundation. Iyo tubatse foundation neza ngo uyikore neza, ni hahandi inzu izasenyuka. Niyo mpamvu rwose tugira ngo tubabwire ko twishimiye kubana namwe, ko tubakiriye neza na yombi nk'uko umuco wacu unabidutegeka, kugira ngo mwumve ko mwisanzuye, mwumve yuko umutima wanyu ukeye, kuba mwatwakiriye tubyina kuriya, kuba tubatuza ahangaha tukabyina buriya, biba bishatse kuvuga ko twese turi umwe, turi intore, turi Abanyarwanda. Icyo nikwifuriza, icyo unyifuriza, ndakwifuriza kugira ngo uzagire icyo wimarira, uzagire icyo umarira igihugu, ariko tutabanje kubakira ngo twumve ko turi umwe rwose ntabwo byaba ari byo. Usibye ibiganiro bitandukanye, abatozwa bongeye guhabwa umwanya wo kubaza ibibazo ndetse banahabwa ibisubizo n'umuyobozi wa IPRC Kigali. Anselmo Kushaka, Iwacu TV. Morali idasanzwe ni kimwe mu byaranze intore ku munsi wa kane w'icyumweru cyo kwakira intore mu zindi. Intore zaranzwe n'ibyishimo ndetse n'imbyino zitandukanye. Bakunzi b'Iwacu TV, iyi nkuru ni nayo itugejeje ku musozo w'aya makuru. Nshimire mwese mwabanye natwe, nshimire by'umwihariko Team Technique yamfashije kugira ngo aya makuru abashe kubageraho. Bashishikarize gukomeza gukurikira gahunda z'Iwacu TV ndetse no gukora subscribe kuri YouTube channel yacu Iwacu TV. Igihe wagezaga aya makuru nari Andy Sabine Mukunzi. Mukomeze kugira icyumweru cyiza.